Tubahaye ikaze bakunzi b'Utundi Sport, aho muri hose turabifuriza ikigoroba cyiza, mukomeze mugire umunsi mwiza. Ikitugaruye hano rero ni breaking news, itangazo ryasohotse rifata icyemezo kuri wa mukino umaze iminsi uteza saga mu binyamakuru, haba kuri YouTube, haba Facebook, haba hehe. Umwanzuro wasohotse rero, umwanzuro wasohotse uteye gutya. Ni ukuvuga uwo mwanzuro FERWAFA yawusohoye yishinze code ya 21 igenga imyitwarire. Ni ukuvuga ni code 21 disciplinaire, niyo bagendeyeho. Ukuntu rero uwo mwanzuro wafashwe, wanzuwe uvuga ko match izahera aho yarangiriye. Ni ukuvuga ku munota wa 60 niho match izatangirira ku kibuga cya Bugesera n'ibitego bibiri bya Bugesera. Icya kabiri, match izaba nta mufana uhari keretse abafana batatu kuri buri ruhande. Bishatse kuvuga perezida, visi perezida, wenda n'umujyanama w'ikipe. Icya gatatu ni uko abakinnyi bari bakinnye uwo mukino, haba abari kuri benshi, haba ababanje mu kibuga, abo bakinnyi nibo bonyine bazakomeza gukina uwo mukino uko byari bimeze. Ikindi nanone ahangaha, abasifuzi ntibazahinduka, bazaguma ari ba bandi, kimwe n'abakinnyi ni uko bimeze. Match bakaba bayishyize umusibe ejo ku itariki 21 z'ukwa gatanu 2025. Abareye ibyo bintu mubyakiriye mute? Murabyumva mute? Ese abantu ba Bugesera bo babyakiriye gute? Biraboneka gute? Aha tukiri ahangaha rero, icyo nshaka kubabwira ni kimwe: ese Rayon Sport iri bubyemere gutyo nk'uko bivuzwe, cyangwa se nayo iraza kugira ikindi kintu iri bukore, iri bwandike, iri burekarame? Tumenyereye ko n'ubushize ibintu nk'iyo saga ijya kumera nk'iyo yabayeho, usibye ko ibintu bitandukanye. Ku mukino wa Mukura na Rayon Sport, nabwo Rayon Sport murazi neza ko yari yavuze ko itazoshobora gukina uriya mukino kubera ibintu byari byabaye i Butare. Hanyuma nyuma iza kongera isubiraho, yemera gukina uriya mukino. Ese amateka araza gusubirwamo, yongere yisubireho, ize kongera gukina uriya mukino? Ikindi tugiye kurebaho, ese abafana ba Rayon Sport bo barabivugaho iki? Barabyakira gute? Bazumvikana n'ubuyobozi bwabo ku cyemezo nibafata icyemezo cyo gusubira gukina uriya mupira? N'ibintu twiboneye abafana bavuze, kuko tuzi neza ko na saga iba abafana bo bashakaga ko n'ikipe isohoka mu kibuga. Mwarabibonye bafata icyemezo cy'uko umukino utakibaye, uburyo abafana bishimye bagakoma mu mashyi, yemwe bagahita banasohoka muri stade bagataha. Icyo ni ikintu kimwe tugomba gutekerezaho kandi tukibaza. Ikindi, ese Rayon Sport ni ibyanga hazakurikiraho iki? Ni ukuvuga ngo bazayitera mpaga ya mikino isigaye yose, igikombe bagiterure bagihereza APR igitware gutyo nta cyabayeho. Aho ngaho naho ni ibindi byo kuza kwitondera, kuko ibi bintu ntibirasobanuka, kuko kugeza amagingo aya ngaya icyemezo nibwo kigisohoka. Ntabwo Rayon Sport irafata umwanzuro, ntirabaza abanyamategeko babo ngo bashake uburyo bandika cyangwa se ikindi kintu icyo ari cyo cyose bakora kugira ngo tumenye neza uruhande bahagazemo. Ni ukuvuga ngo rero ibyo twavugaga byose, amakosa y'umusifuzi, amakosa yakozwe na federasiyo, amakosa yakozwe mu kwakira abafana ahantu hatakwiye, ibyo byose bikubise hasi, birasanzijwe, bibaye ubusa. Ahubwo hakurikijeho ko ibyemezo. Umusifuzi yafashe ko ari byo. Namwe umupira mwarawirebeye, abarebye amashusho mwarayarebye. Ese namwe koko murumva icyo cyemezo ari cyo gikwiriye? Muri comment, kugira ngo dukomeze tuze kugaruka akanya ako ariko kose igihe hagira irindi tangazo riri busohoke, kugira ngo tuze kugenda tubiganiraho, tureba n'uko ibintu bihagaze magingo aya ngaya. Urundi ruhande turi bufatireho, uruhande rwa Bugesera rwo rurishimye, birumvikana. Kuza bakaryama mu kibuga iminota, nimba bavuze ku munota wa 60, hazaba habura iminota 30. Iminota 30 bazayiryamamo, nibanatsindwa batsindwa igitego kimwe, ibyo ntacyo byaba bibabwiye na gito. Ese kuri uru ruhande, wowe nk'umufana, wowe nk'umukunzi w'umupira w'amaguru, wowe nk'umuntu wayitegereje ibyo byose, nk'umuntu wagiye ku mbuga nkoranyambaga ukareba Rayon Sport yanditse impapuro bwa mbere yihana umusifuzi, irabumenyesha iti: "Aba basifuzi nyabuna muduhaye ntabwo tubizeye." Federasiyo ikora ikosa iraryirengagiza se, cyangwa ibikora nkana, wa musifuzi iba ari we itanga? Uwo musifuzi yageze mu kibuga nk'uko amashusho abitwereka, nta kindi tugendeyeho, nta marangamutima, ntaki. Amashusho uko abitwereka, atwereka ko habayemo ikosa cyangwa se kwirengagiza ibyabaye, dukurikije icyatumye ibyo byose biba. Umuntu akibaza nimba bicaye bagafata umwanzuro babanje kureba ibyo byose, babitekerejeho, barebye n'ingaruka biri bugire. Ikindi ndi kubona kitari bube cyiza cyane, haba ku bakunzi b'umupira w'amaguru, haba ku bafana ba Rayon Sport, yemwe haba no ku bayobozi ba Rayon Sport. Ubu aka kanya nibo bajugunyiwe agapira. Saga zavugaga ziti: "Ferwafa", saga zavugaga ziti: "Rwanda Premier League", ubu babijugunye byose ku buyobozi bwa Rayon Sport. Ese Tadeyo arabyitwara mate? Araza gusobanurira abafana iki? Araza kwanga gukina se? Harakurikiraho iki? Ibi ni ibintu tugomba gutekerezaho kandi tugashyira mu bwenge bwacu, dukurikije ibyo twagiye twibonera n'amakuru tuba twaragiye dufata impande n'impande. Ngayo nguko rero, nguko icyemezo cyafashwe uko cyafashwe ni icyo ngicyo. Umukino uzakinwa ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa gatanu 2025, uzasubukurwa aho wari ugeze ku munota wa 60. Abakinnyi bari mu kibuga nabo, abari kuri benshi nabo, ibitego ni bibiri, umusifuzi ni wa wundi. Ikintu cyahindutse gusa ni ukuvuga hahanwa abafana. Abafana nibo bahanwe bonyine bonyine, hirengagijwe ko ayo makosa yabayeho, bakaba bari banabonye umwanya noneho uhagije wo kureba amashusho, barebe koko nimba iryo kosa ryarabayeho rigatuma n'icyo kintu kibaho. Kuko uri aho ku kibuga ushobora kuvuga uti: "Sindareba amashusho, sinakoze analyse ku mashusho", wenda ku buryo uvuga uti: "Ibintu bari banditse basaba umusifuzi ararengana rwose, biragaragara ko umusifuzi nta kosa yakoze." Ubwo ahangaha ni ukuvuga ko umusifuzi ku bwa Ferwafa, ku bwa Rwanda Premier League, nta kosa umusifuzi na rito yigeze akora muri uriya mupira. Ibi rero biranyereka mu kiganiro nabanje cyabanjirije iki, mwarebye dutangira no kureba ibyaranze uriya munsi, mwabonye no ku kibuga cya hariya kuri Pele Stadium uko byagenze. Ni ukuvuga ngo icyo kintu barimo barakomeza gutuma abafana ba Rayon Sport. Abandi bakunzi b'umupira w'amaguru badakunda akarengane cyangwa se bashaka kujya bareba shampiyona iryoshye, irimo guhatana, itarimo maguye nk'izi ngizi z'i Nyarugenge. Abo bafana ku rundi ruhande, abatari abafana ba Rayon cyangwa se n'abafana ba Rayon, mubaciye ku kibuga. Ese uwo mupira uzaryoha? Ese uwo mupira uzarebwa na bande? Uzashimisha abande mu gihe bazi ko habaho kubogama igihe icyo ari cyo cyose? Abahatanira igikombe hari ikintu bari kugenda bapfa cyangwa se hari amanota agenda abatandukana. Reka rero nakomeje kwizimba mu magambo, nkomeze njye kunakira. Nahoze mbabwira iyo terme yo kunakira, abatari bakurikiye ikiganiro cya mbere, kunakira nasobanuye ko ari gukopera. Njye gukopera no gutera icyumvirizo no kurunguruka, ndebe ese Rayon Sport iraza gusubiza iki.